Kuzimya utarabikubona ntarimo kwandika. Kubangamira. Akagireka, mbabarira, utuza hari utuntu ndimo mbanze nturangize. Ahubwo wese ubwo uri mu biki n'ibyo n'ibiki urimo bifite akamaro? Ese wambabariye? Nkeneye Koko? kuryama, ntabwo nkeneye ko. Genda nyine ujye mwese ntufite icyumba cyawe? Babarira, njye nkeneye kuryama. Ase Jo, ahangaha. ubu uzambangamira kugeza ryari? Nyumva nyine ko njyewe nkeneye kuryama. Tumye n'ibyo nari ndi kwandika mbyibagirwa. Kandi umva Jo, usinzire nk'uwabireka, ntiwongere kunderanja, sibyo? Niba mba nakubashye nkagufata neza uno munsi, urabizi ubusanzwe hehe. Niba ushaka kwikurura imiriro, niba ushaka kwicanaho, Nimba Ndakwereka. ukase urankorera iki? Wongere uretse ntekereze neza. Ntabwo nagutinda, Ubu se man. utuntu nari ndimo kwandika? Gusa ibyo ngibyo ni cyo kintu gifite Man, unyiciye vase ntari bari. Ubugoryi bukora kwandika nta bundi. Ubugoryi namaze nibura nanjye ndabwandika. Wese wandika iki? Si ukubyimba mu izo ntebe utazi izinagura angahe? Wongere uri ryamugume hamwe kabisa. Noneho ndabikoze. Jo, kandi njyewe uri kunshakaho aka munani, uri kunshakaho aka Jya mu munani. cyumba cyawe, jya kwandika. Okay, si ureba ejo uzambona kambikomeze. Ubundi hano nta nubwo nakuguma iruhande untesha umutwe Genda, uri gutya. kumbangamira gutuma Uretse. stress ziyongera. Karakara ubundi kakambaza ikirakamara. Nababwiye ko ibyo buze ejo, ariko nabonye nta batubwiyeyo kabisa. Ese wo kunyitegereza bite? Uba nk'ahantu kuri sente. Uretse ndi kubona sita ari kunyirebesha nabi. Se ubu Maze iminsi ntamumerera nabi. Witoroshe n'abakora kure. Mukosore. Mba navunitse ku munsi wagira. Uvunika se uvunika ibi? Uze guturuka mu gitondo ahangaha niho wiriwe ukatamo ukatamo ukatamo. Mbese Ukumva wakoze ibintu utakaje byatanga. imbaraga no gukoresha aha ngaha amakuru. Aka nta mbaraga zatakariye ahangaha. Mbese Ubuse kuki utakora perezida wirirwa uzunguka uzunguka uzunguka, nta kintu namaze kimwe? winsakuriza kuba natambuka Ariko ntacyo mama naze bikora. ndabimubwira. Umubwira iki se? Umubwira iki? Ndabimubwira rwose. Ubwo Mama naze. mwumwe nk'ikintu uri Mama bumubwire. naze ndabimubwira kure ariko uba wigize Ntabwo ubizi ko Ubyuka mu ntabwo gitondo. uhita ngushashariza, noneho wamubaza ukuntu guturuka saa 12 za mu gitondo uba wabyutse wari ukiri gukoropa ahangaha. Reba Ubundi se reka urabona naba nanjye hasi? barabyutse kare ho saa 2 za mu gitondo nibwo byose. Kandi nta nubwo erega nta nubwo ukeneye kwibwira Maze mama. ikintu muri iki gitondo byose igihe ikintu wakoze. Umva, ntikikureba. Ubwo Niyo se wanabwira mama nawe yakumerera nabi. Ni Ni guhita amubwira ati telefone, uzi byongere ni amazi. kuvuga ko Si iyanjye se, akazi. si iyanjye. Mbese Ni niba uguhita ariyo bisobanuye ko uri kuyikoresha buri gihe. Ni amazi, ibyo ngibyo ntibikureba. Nakoze ibi, nogeje, navomye, nakoze icyo, none no gukoropa rero bituma hano hantu bikuhanduza. Aya ahangaha ibyo wakoropye n'ibyo wakoze byose ntibindeba, ni inshingano zawe. Nanjye mba nabikoze uba buri Nyine wese. ubu usabwa kubikora n'ubu ugira mbikore. Gusa ubwo mama abimenye. Ugira noza ibyombo se uri ahangaha uri indabo. Ujye ubyose nanjye muri ibi dufatanye imirimo niwe wese ari gutuma mama ntabyo azi. Ubundi reka nkubwire, njye ibintu nzaya nkora hano, mbyuka mu gitondo urumva nkaborosa. Mbo nkajya muri siporo, nangiza nagaruka nkareba filimi, cyangwa se akantu ko nzajya ngufasha. Ni iki? Uzi ari iki nyine? Igihe tuzaba turimo gukina, tureba movie, nzajya ngufasha, ariko utu ngutu two gukubura, Mwese urumva gukoropa. umaze iki muri uru rugo? Urumva Wese umaze iki? Urumva Wowe ibyo ni umaze iki? inshingano Nanjye ibyo zawe byose- reka. Nose wiki? Nimba nose navutse kugira nirwo nkora ibintu byose. Oya, erega uri kuvuga byose ukabitubura, ukabigira byinshi, kandi ntabwo ari byinshi. Ibyo ntabwo byabura undi muntu ubikora. Ubundi se wowe ukuza ukirirwa guturuka saa 12 unyuzaho, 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 unyuzaho. Reka reka, njye rero mbona hano nta kintu gihari cyo gukora, nkabona nta mwanya mfite, nkigendera. Mwese usaba kwirirwa uzunguruka. Ese wowe kuba wiriwe aha ngaha, nuba wiriwe wicaye, simba ngarutse ukiri aha ngaha. Mwese Kujya njye ntabwo njyewe nyoboye kugenda. Mu kazi kawe. Ese niba ubona nta kintu urimo gukora aha, ukahitamo kwirirwa wicaye, ujye wicara. Igitangaje ni uko mba mbona ugiye gukoropa, mama agiye gutaha. Agiye gutaha se? Ahubwo ntazi aramukaje byose byose. Reka. Ndabikora. Ntiwankanga, reka nkubwize ukuri, ntiwankanga. Ahubwo wowe impamvu uri no kubikora gutya wiruke sha, namenya ahantu usigaye ujya uri gushaka ngo ubikore vuba, ngo wirukanke, ngo mama asange watashye nyine. Kuba ntashye nkaza mu rugo niyo yituma uri kwifata mu mayunguyungu, gusa uri gukangana. Ese gukuramo inkweto ukinjira biba bisaba iki? Nkuramo inkweto? Adasa neza. None se ubu ngubu hasa gute? Ubu se wahakoropye? Rebera ukuntu hameze. Reba ukuntu hahise. None se ubu wakoropye? Muri make utakaje imbaraga zose. Wahereye he se ubundi ko mbona hose hasa? Hose hasa si ibiki? Nawe yawe nsakuriza. Mbabarira aho. Aho mva, reka nkubwire, hano mafite uburenganzira kuba waba wahakoropye, nawe ni iwacu. Niyo Uburenganzira se- niyo naza nkahaterera n'amasiporo, ibyo Uburenganzira se ntibikureba. busaba kwanduza ahantu umuntu Ariko ayikoze? ubundi wakoropye, uri gukoropa ngo wiruke bya nyirarubeshwa kugira ubeshye mama, sibyo? N'ubundi rero kuba nanageza aha, nta naho uri bujye. Nupima ukanarenga gate, ndabimubwira. Mbwire. Senya. Noneho usobanure ukuntu usigaye ukoropa saa 1 za nimugoroba, kuko uzi ko ari butahe saa 1:30, ngo nintaha ngo urandega. Niyo utanabimubwira, icyo nzi cyo wowe nubwo nakicecekera nanaguhemukiye, ntabyo wamubwira. Ese wabihera? Ubwo nyine uyu munsi nubwo uri bubone ko nyine cyane. Umva, ubimubwire nushake. Umva, Ibyo ndabimubwira, ntabwo ahubwo umva. ujye ugabanya. Byaze wenda kankubahe, wenda hano mu nzu ho nkurebe. Ake ibyo bintu ntabwo aba ari sawa. Ukajya uvana ubutiku aho ngaho. Tegereza aze, humura, tegereza aze. Byatangiye koza ibyombo. Utwo twombo tubiri aho twogereje. Urabona umuntu atari koza ibyombo? Asa ukuntu ubona watwogereje, ntiwakabaye wanarangiye. Si umuntu aza yirirwa akora ibintu byose, bizabivamo umbangamira se n'ubundi bazaza akabikora umunsi byanjagwanye, nzabibwira mama, nabwo niwe uzifatira umwanzuro rwose, ndabona Wowe rero bindangiye. wivugisha ibyo ngibyo byo kujya, ahubwo ukanze nkwereke. Ubundi izo nduru zose uba ufite ni ukubera ukimenyera sha. Abo bose ibi ngibi se byo ubundi nibyo wabisigiye? Nabubwire, uyu iyo wisohokesha ukifatisha utuntu tubiri. Wahagurutse se, akazi kawe urakarangije, umva. Ubwenge. Ahaha, ndabona umaze kwikuza, ushaka kujya umenyera, ushaka kujya umenyera. Umva, reka nkubwize ukuri, umunsi uzahirahira ushaka kumenyera, umva, si ubizi, si ubona, ntuzi ibyo nakoreye ka gashuti kaza kure kakukomera. Umva, nagutimbura, umva, nta n'icyo wandega, nta n'icyo wavuga. Nkubita, genda ahangaha. Rega uyu nyuba umenye ko ntanangana nawe. Nkubita, Rega ubaye umwana mwiza wajya unambwira ati gira gutya, nkagutegeka ibintu ukora, nkakuzanira udukweto twanyu ukaducafuza, ubundi rero tukabana Rega neza. ushaka kunkubita, Ibyo genda ngibyo ahangaha, nkubita, nkubita. Abashawe uzajya ubikora, Nkubita. bitari ibyo nanjye nkubangamire. Nyine bikubikorera. Ntabwo ngukubita nona, nzagukubita igihe runaka. Umva, nkwemeze. Sawa nyine, gumya woze ibyo byombo. Ubundi se woze ibyo byombo, ndashaka mu kanya hari abana banjye, hari abacuti banjye baza kunsura, nshaka bazi ibintu byarangiye ahangaha. Niba udashaka ko mvuga ko uri umukozi wo mu rugo, udashaka kubivuga uko mbivuga, nabivuga, kandi nkavuga ati ni murumuna wa, ni mushiki wanjye, ariko ni nawe mukozi wa hano mu rugo, kandi wabyemera. Mama se ubundi yabimenya. Kubibwira mama we, mama we mfite wibeshye mu kabi kabi nzibeshye nanumve uvugana bya bindi, uzibeshye nkwereke. Nzabivuga ejo. Gira ahubwo nzabivuga. Ako hano ni ibyo byabaye. Urusaku rwabaye. Cyaje se kiba kiri kunyenzaho ngo kirashaka kuzarwana nanjye. Cyaje ni igiki se, uri igiki? None se ko bari kumenyera? Abana bararezwe cyangwa muri amatungo? Buriya ngo abavuga Ikihe kibazo hagara? Nyine dore ukuntu byagenze, nje nonaha nsanga ari kujya yakoza ibyombo guturuka mu gitondo, nitoreye isahani ngiye kwirira, atangira kuntuka ngo sinakabaye mbitora. Nanjye ndamubwiye nti rero mama naza ndamurega. Ese wowe ntabwo wamufasha ngo wunyuguze nawe yoza, mubirangize mwese, muve mu Rega ma, njyewe ntanamufasha, ariko Jo buri gihe iyo mugeze iruhande atangira kunsunika, ambwira nabi. Nk'ubu ngubu yari ari kuvuga ngo azajya ngo aranteza, hari abashuti banjye baba bagiye kuza kunsura, yewe wavuga ngo arababwira bya bindi. Ubwo se ngiyo turi kumwe buri gihe tuba turi Umva rero mbabwira mwa bana, kwikuza. Mba nagiye nabyutse njya gushaka ibibatunga. Najya Namwe nkasanga mwateruye inzu, abaturanyi nibo birirwa bambwira ukuntu mwitwara. Jo anyenzaho Hanyuma agatuma Jo ari we na dutongana. Joy, ubundi umukuru ni ndashaka kumenya ikibazo kiri muri mwebwe. Ntabwo abizi, ntabwo abizi. Umukuru ni nde? Nyamubwira ko ari njye mukuru ngo Ntabwo ngo akorera umwana se? Ngo kereka aba ari wowe uzajya ubimubwira ngo ko ari njye mukuru urangiye. Umva rero mwabyana. Ntabwo ajya Umva, abyumva. wikwiriza, uretse kwiriza nawe ndakuzi, narakubyaye. Ikibazo gihari gituma mumeze nk'abatahazi, ntabwo muhaga. Tuba none se atuma ndya se, kandi nyine mvuye hariya haruguru nafata agasahani aricyo usanze turi gupfa. Agasahani se kujya kurya mu mushiki wawe ari koza ibyombo kubera kujya wenyine hano? Yakabaye nyine mu gitondo namubyukije ngo aze mufashe, aranga ngo arababyoza, ngo hari ibintu agiye. Ariko mumaze kubyimba, iyo mutekereje mama Reba mumaze njyewe kubyimba. ndakora nkoza ibyombo, nkajya nkavoma. Uri kubeshya. Ukora iki hano ngo ugire ikintu ukora? Njyewe ari kubeshya. Mama, ntureba ukuntu Nawe kandi nutisubiraho uzaba. Reba, ibintu byose mba nabikoze. Genda toka, nawe ndakuzi. Mana yanjye, si umumama. Ntukagira ngo wowe sinkuzi. Nyine baby, ubu nibwo ngeze mu rugo, ndi kubona nta muntu uhari, sinzi iyo bagiye, ariko sinanabakeneye, nibashake babe banagiye hatagira n'utwumva. Cyaze baby, mva mubwire, biriya bintu byari birenze. Narebaga ukuntu cya gihungu kiri kukwegera, nkase gifata umutwe gikubite aho, nkabona nawe biri kukubangamira, nkareba ukuntu nyine kigumya kiza kikwitsiritaho, mwose ndabijyamo, kandi wambwiye ko nyine cyazanye na papa wawe. Ariko ubundi njyewe ntabwo nifuzaga ko uri bujye hariya. Oya pe. Nyine werega ujye utuza pe, ujye umenya ko mpari, nta wundi muntu mba ntekereza. Se nubona niyo nguhamagaye mwana, ukabona nakubuza ukuntu ubangamira mwana. Ujya ubona ba Anje bose iyo nkubuze ntabahamagara ngata umutwe. Erega ufite kunyizerere se wowe, bazajya bakubwira amagambo uhita uza nawe ubimbwira. Sinitandukanye umunsi nijoro. Waka uriya muntu wabikubwiye se wowe, uba ubona ukuntu twibaniye bitabangamira abantu nyine, bigatuma nyine abantu batabibona neza. Sha, reka nkubwire rero, chéri wanjye, sibyo baby? Nyine urumva oya. I Oya have pe. Marayika. Uzi kugira tubikemure, tubijyane neza nyine, ntibazongere kugira ikibazo. Reka tuzabahamagare nabo. Marayika ubariye. Sinzi uko wanywaye. Asye, reka ni cya sister kiri kunsakuriza. Ihangane baby, ihangane kandi mucecekere. Wambabariye. Mbabarira niririmbe. Wacecetse, wajya ukajya kuririmbira mu cyumba cyawe. Ujya hanze. Mbabarira. Kandi baby nyine. Hano ndi mu rugo, ngomba gukora icyo nshaka. Ndi bukubwira nyine ngo ubu urababwira bazaze tubiganireho. Marayika aho, wambabariye. Sha baby, nyine umbwira ngo nareke kunyenzaho, tuba tutikuzanya, ariko buriya ngiye no Marayika. kunyumva. Se, Marayika. Uragira nkuri iki? Urambaza iki ngo njye Kandi mbabare? kunyenzaho kandi. Sha baby, umva nkubwire, sibyo? Njyewe rero ukuntu Marayika, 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 marayika. Sha baby, kanze ndaje Marayika. tuvugane. Kandi ukumva rero, reka nkubwire undi rambika icyo gitelefone hariya Undi hasi. urambaza iki? Mbabarira. Kandi uba uri kunyenzaho. Nturebe ukuntu mba ndi kuvugana n'abantu banjye, ukaza kuntesha umutwe. Mbabarira, niba ukeneye amahoro ujya hanze. Uretse nkwereke, ntureba ka gahungu kazagaruka hamari, kazagaruka hamari. Ntabwo si ibyo. Nturebe ibintu noneho ubu nkoze Ubwo gutya. ufite Nturebe ibintu ubu ikibazo. nkoze, chéri wanjye yumva kuri phone, ubizi ko tutameranye neza. Aha. Uzakora iki? Nkunze ko nawe ubizi kandi njya nkabona. Si ujya urara wicaye se? Ujya urara wicaye, wajya kuririmbira mu cyumba. Turetse kubangamirana, wari ubizi ko maze igihe, baby wanjye, tutameranye neza. Narabikubwiye, ndabigusobanura, nakugisha inama. Basi twari turi gupanga ukuntu twahura ngo twiyunge, sibyo? None ndebera ubineye. Mwese ibyo byose bindebaho iki? Ntabwo bikureba. Ntabwo bindeba. Ese wowe njye sinjya ngufasha? Umfasha si Okay, noneho rero reka banza nkubwire, umbwire ikintu umva. wafashije mu buzima bwanjye. Kagahungu ejo ndi kaje kukureba mama agiye gusohoka, sinagahishe. Mbese utamuhisha ubundi byari gutwara iki? Humura noneho. Ujye ubireka. Ubwo wiyemeje kumbangamira, tubangamirane, tubangamirane. Ntacyo njye bintwaye rwose. Tubangamirane. Ntacyo bintwaye. Sawa, ehe, icyo nzi cyo nanjye Ahubwo urambona utumye muri ino nibagirwa minsi. ndi Zibaho. kubabarira. Ehe, ni uko kareba wowe uretse. Umva, nzamubanga. Winkoraho, winkoraho. Nzamubanga. Winkoraho. Sawa, niba udashaka nyine ko tuzajya tubana neza, uzabibona. Mbese nta n'umuhanzi ukuri ubundi si ibyo uri kuririmba bizakumarira iki? Ese mbwira ibyo bikunda. Kariya gahungu kazibeshye kaza hamari, ntureba? Sawa. Nakuririmba cyane. Kandi ubu ujya wumva uririmba neza. Neza. Kandi uriya niwe ujya ukongoza, njya ndeba ukuntu mujya mwivugisha, akagushuka ngo uzi Nuko kuririmba. usa nk'ibyo ngibyo. Njye wari uzi ukuntu naririmba nabi? Gusa nk'ibyo. Nturebe ukuntu mbangamiye, nturebe ibintu Ndabizi nkoreye. neza ko nzi kuririmba. Uzi igihe byari bimaze njyewe Kuri nshaka ko Kuri agasore. Okay. Ubwo mbwira ko nzi kuririmba. Ongera Urabizi. courage. Kandi mbizi ko nanjye mbizi. Ngomeje mvugana nawe. Ubwo mbabarira cyane udatuma n'umunsi wanjye ubiha kandi n'utangiye neza. Oh wow, twarenze Iwan. Ahantu ni waneza kabisa. Ntiyabonye fresh. Ubu se ntuzanyiste ndazikura munsi. Nyuma nyine zikura. Yeah, okay. Ariko ntarebye. Aka niko kavumo se. Kama niwo mukobwa nyine. Ako haratuje. Baby none se aka kameza siko kaba katandukanye wakegeza hano. Genda fasha buriya. None se bimeze bite? Sawa, ariko none wari twagiye mwayi. Bro, bimeze bite? Vipi bro? Bimeze bite? Ni fresh mwa. Vipi? Ndabona uri aho ariko. Ya, ndaho neze neza cyane, urabona ibintu bimeze fresh. Wiki? Hakwiniga vipi zawe mwa? None se we reka nkubaze, nkubaze. Bro, vipi se? Witwa nde se ahubwo? Kuvangira sister wawe kandi tuje mu kubonana. Azanye iki? Azanye imbobo hano umva mbwire rero. Umva uno muntu reba nk'ibintu wambaye, reba ibintu wambaye. Wowe uzisheti man. This is from Miami. Ceceka. Miami bro. Ari bro. iwanyu wiza kwinyidunda. Afite ikaze kuko uyu noneho ni umukwe. Ako bro vipi zawe? Umukwe nawe urabyemera se? Umva nkubwire. Uyu niwe mwajyaga muvugana nkumva nijoro. Nyumvira jama ndaki, nyumvira jama. None se oye niwe wabaga uri kumuvugisha? Nyine mbwira niwe mwavuganaga? Reka nkubwire ino mbobo ni haragira haramuka hagize ikintu kibura. Ibyo ukora byose utamutuka. Ceceka nta n'ijambo ufite ahangaha ntiwakabaye uri no kuvuga. None si ubu wowe ujya ubona iyi myambarire ari igezweho. Birananangara muri 70 imana. Narinzi wajya kunanyemeraho. Narinzi ko ufite umutipe wa danje, umukoboyi wa danje nyine. Nanjye nzabona nkavuga nti nibura. Kumana uri niga cyangwa uri iki bro? Nta niga iri aho ngaho sha. Ubwo si utwo tuntu none hari umuntu w'umusore cyambara ingofero. Wallah ndebera bro arapinga. Noneho mama ntabimenye. Uzi mama? Mana yawe reka nkubwire bro. Nari nzi ko urenze buriya nubwo twashwanaga najyaga nyuzamo nkumva nyine nkumva uranarenzemo gake nkanako ariko nyibona ino mana dore bimeze bite? Ntukavugishe mama gutya. Mama noneho mama gize amahirwe uranaje. Ndebera umukwe suhuzanya n'umukwe. Umukobwa w'ikiza bivuga ye bivuga dore rata Mary iyi niga nyine rimiranda. Ndashaka kumenya n'ibiki byabaye hano. Umva reka nkubwire wowe. Reba umuntu wazanya si ubu amashuri mama yakuriye wagera kutuzanira no muntu. Ikibazo mfite kucyumva. Iki ni iki mbona hano? N'umukwe wawe. Baby yawe njyewe nyine turwanamo tu. Nyumve ugwanamo nande? Mugwanamo gute? Mugwanamo gute? Mama urumva ibintu bisigaye. Abagisha amagambo. Uri iki hano wamutangwe umuntu umeze nk'imbeba n'umukwe bivuga nyamubwira ibintu byazakuzanira. Uri umuntu mbona ifumbi hano soka mbese. Reba mama tubanze tunamusaka sibyo? Yaje hano ngiye ninjira hariya nsanga bageze hano. Oya mama njye nari ndimo hariya mu nzu ninjiye nsanga nyine ari gufata Joe amwiyegereza mpita mwanire kuno mwana nuko nkuko amubwiye ngo narekura ceceka angorebe byonyine reba ukuntu yaragukoye ubundi uri kumufata Mary kankubwire njye iji rimirandaburiza tu kuri sister wawe ako bro wakina madrip kaniceceke. Mbona umuntu mbona ivumbi. Mama nawe wamwumvise. ruhande rwanjye. Ariko mere, nyine ni ukuvuga Se ngo ubundi wasohotse se umuntu ari kukwinginga ukamwigira ngo ni wanyu? Ariko mere, ni ukuvuga ngo ambara byitwa akunda burije bebe, undaburije. Sohoka mu nzu. Sohokera mu nzu wa Mere, nanjye nzagaruka. Ese ubwo nujya iwawe? Garuka hese. Mama, ndagukunda, yajyaga ndagukunda yanga cyane. hari gusa ibintu uri kuvuga byo gukunda. Ndagukunda. Ejo bundi azaguhinda, ejo bundi azaguhinda. Mama, reba ukuntu Turi gukora ubu. yanamuzanye. Urakuze ku buryo wumva ushaka abagabo. Mama. Ushaka umugabo w'umusazi. Umukundira. Ntabwo ari umusazi. Ese usibye ko agushuka Imana. Mama agiye gutangira kujya amuha twa tuntu ngo bagira gutya kuko ari kumwibwirira. Oya, n'ubu Urabona ariko vibe. Wabimenye ute? Uzi ko Oya, kuhoraho utangira Uyu kumuha. mukobwa ni muzima. Kandi nyine nsanze ari kukubwira, nsanze yamufashe ngo nyine ngo aha ngo niko kavumo se mani. Akavumo aha ngaha ni mu kavumo. Umva nkubwire, umva nkubwire, urabizi ko nakubyaye? Mama. Niwe wambyaye, urugo ni urwawe. Erega Umva. Njyewe yajyaga Tega amatwi Uko wumve. wakunze papa nuko nanjye Eh. Ubu ishwa uramugereranya Jya umukura mu kanwa. Reba biriya bishatere yambaye se, ujya ubibona hano? Reba ukuntu njye mbanza, umva, reba ukuntu mbanza, ujya ubona chéri wanjye, ujya ubona ukuntu ameze. Umva, noneho umva umwanzuro nawe wawe. nayaga mbona ukuntu umeze, umwanzuro nkagira ngo wawe. Chéri wawe ameze neza. Nakubwiye ngo ntabwo igihe cyo gushaka abagabo kiragera. Cyaje. Niba ubona ukuze rero, utumye genda ujye muri rigore. Eh. Ugende uranemo nawe, nzakuzana ibyanjye. Biteye isoni, biteye.